gusobanura ubwo ibyo twasoma. Usome hano mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 47, umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 12. Nuko agarura ku muryango w'urusengero, ndeje mbona amazi atemba ava munsi y'irebe ryawo aherekeye iburasirazuba, kuko urusengero rwari rwerekeye iburasirazuba. Nuko ayo mazi atemba ava iburyo bwarwo ikusi y'igicaniro, maze asohorera mu nzira y'irembo ryerekeye ikasikasi, azengurukana mu nzira iri hanze ageza ku irembo ry'inyuma aherekeye iburasirazuba. Ndebye mbona amazi atemba anyura mu ruhande rw'iburyo, uwo muntu agana iburasirazuba afite imigozi mu ntoki wo kugeresha agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi, amazi agera mu bugombambare, arongera agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi, amazi agera mu mavi, arongera agera mikono 1000, anyuza muri ayo mazi, amazi agera mu rukenyerero, arongera agera indi mikono 1000, aba abaye umugezi ntabasha kwambuka kuko yari abaye amazi menshi yakwambukwa n'uzi koga, ari umugezi utambukishwa amaguru. Maze arambwira ati, mwana w'umuntu, mbese ibyo urabibonye? Arangarura angeza ku nkombe y'umugezi, amaze kungarura mbona ku nkombe y'umugezi hari ibiti byinshi cyane mu mpande zombi. Maze arambwira ati, aya mazi atemba agana iburasirazuba azageza no muri Araba, kandi ageze no mu nyanja. Nagera mu nyanja, amazi yo muri yo azakira, kandi ikizima cyose kiri mu mazi ayo uwo mugezi atembamo yose kizabaho. Hazabamo n'amafi menshi cyane, kuko amazi yaho azagera azaba meza. Ikizima cyose kiri aho uwo mugezi ugeze kikabaho. Abarobyi bazahagarara ku nkombe zabo uhereye muri Enigedi ukageza muri Enigilayimu. Hazabaho kwanika inshundura, uzabamo amafi y'amoko atari amwe nk'amafi yo mu nyanja, kandi azaba ari menshi cyane. Ariko ibyondo by'isayo byawo n'ibishanga byawo ntabwo bizabonezwa, bizatabwa bibe ahumunyu. Ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyose cyera ibiribwa, ibibabi byacu ntabwo bizuma, n'amatunda yabyo ntabwo azabura. Bizaza byera uko ukwezi gutashye, kandi amazi yabo azava mu buturo bwera, amatunda yabyo azaba ibyo kurya nabyo, ibibabi byabyo bibe umuti uvura. Amen, amen, amen. Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 7, umurongo wa 37. Ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 7, umurongo wa 37. Nuko ku munsi uheruka w'iyo minsi mikuru ari wo munsi uruta iyindi, Yesu arahagarara avuga cyane ati, umuntu nagira inyota azahonde anywe. Unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uwo abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo umwuka yari ataraza kuko Yesu yari atarahabwa ubwiza bwe. Bamwe muri rubanda bumvise ayo magambo baravuga bati, ni ukuri uyu ni we wa muhanuzi. Abandi bati, uyu ni we Kristo.
ariko abandi batinde Kristo aturuka i Galilaya. Ibyanditswe bivuga ngo Kristo azakomoka mu rusaro rwa Dawidi aturuka i Betelehemu ikirorero Dawidi yarimo. Nuko abantu baramupfa bamwe muri bo bashaka kumufata ariko ntiyagira n'umukozaho urutoki. 45 akavuga ngo nuko ba basirikare basubira ku batambyi bakuru n'abafarisayo nabo barababaza bati mu bujijwe n'iki kumuzana. Abasirikare barabasubiza bati yemwe ntabwo higeze kuba umuntu uvuga nka we. Amen. Amen. Ndishimye cyane ndagira ngo tuganire amagambo y'Imana dusomye kandi muzukuri ni igitaramo ntekereza ko nubwo wenda naza gufata umwanya muremure nkaramirana ni igitaramo umwanya urahariye kugeza mu gitondo banatumenyeshe ko nta niba ture iza kubaho ni igitaramo cy'uyu munsi kandi ijoro riba rigoye ariko ntekereza ko hano tumaze kumenyana aya ni amateraniro Imana yaduhaye meza dukunda kandi twishimira tuzadukurikira cyane kandi burya audio nayo ni nziza ariko rimwe na rimwe iyo turi mu materaniro nka gutya birushaho kuba nziza kuruta kumva audio nubwo byose ari kimwe. Ndabakiriye mwebwe mwese kandi ndashimira abayobozi bampaye uyu mwana. Amen. Uyu Ezekiyeli twasomye ni amagambo yeretswe akomeye. Ndashaka ko tuganira igihe cyo kugarukwaho n'Imana cyangwa se igihe cya restoration cyo kongera kandi guhemburwa no gusanwa no kugarukwaho n'Imana. Numvise mfite ubwo buhanuzi nshaka kugira ngo dusangire Imana yampaye ibihe waba urimo ucitse intege. Imana yampaye ubutumwa bwiza uyu munsi buvuga ngo igihe ngiki kandi igihe kirahari nawe wateguriwe cyo kugarukwaho n'Imana ishobora byose. Amen. Amen. Uyu Ezekiyeli bivugwa ko yaba yaravutse muri 622 mbere ya Kristo hari ku ngoma y'umwami Yosiya kandi yavutse mu gihe cyiza cyane. Yavutse mu gihe Yosiya Imana yamukoresheje ibintu bikomeye akora amavugurura mu rusengero kubera ko abandi bami bamubanjirije bari bararwanduje ndetse n'ibikoresho byo mu nzu y'Imana Nebukadinezari yarabinyaze twigeze kubiganira. Bibiliya iravuga ngo icyo gihe n'ibitabo by'amategeko barabijyana ntibyaboneka. Ariko Yosiya yimye ari umwana muto yimye afite imyaka mike ari nacyo gihe Ezekiyeli yaba yaravutse yagerageje kongera kandi kugarura itorero ise urusengero rwa Yerusalemu bwiza. Bibiliya iravuga ngo mu bushakashatsi bwinshi arimo ashaka ibintu by'Imana bayongera kandi kubona igitabo cy'amategeko agisanga muri iyo nyubako arongera kandi asubiramo muri icyo gitabo cy'amategeko cyanditsemo n'amateka cyabagamo amategeko kikaba n'amateka y'Imana ibyo yakoreye ubwoko bwayo. Bivuga ko amasezerano Imana yari yarabasezeranije n'ibyo yabakoreye bari barabijugunye byaragiye ariko Yosiya ashakishije kandi atora icyo gitabo hanyuma abibutsa amateka iby'Imana yabakoreye. Amen. Amen. Turaza gusangira gatoya ku mateka iby'Imana yagiye ikorera amatorero natwe ubwacu kugira ngo nje kongera kandi kubahanurira ko ibihe byiza byo kugarukwaho n'Imana bihari kandi biri ku muntu wese umwizera.
Hallelujah. Hallelujah. Yakoze amavugurura mu buryo bukomeye uzayasanga mu gitabo cy'Abami ba kabiri igice cya 22. Kandi umurongo wa mbere uza ku murongo wa 23 hariho izo nguru. Ezekiel kandi byari bimworoheye kubyumva kuko n'umwana w'umutambyi ise yitwaga Buzi yabaga azwi ibintu byose bya gitambyi birimo bikorwa. Ayo makuru yari ayazi kubera ko na papa wari umurimo yakoraga. Yabayeho kandi no mu busore bwe ababara cyane. Ikintu cyamubabaje gikomeye ni uko umwami wakoze iyo mirimo yose wamufashije kandi no kumukuza mu mwamagaro wiwe. Ezekiel ageze mu gihe cy'ubusore Yosiya arapfa. Yitwa n'intambara iva kwa Farawo Neko, kandi iyo ntambara yarwaniwe ahantu bita Harimagedoni. Muri mu gitabo cya Ezekiel havuga ngo ni Megido, ariko mu byahishuro Yohana havuga ngo ni Harimagedoni. Ni ururimi rw'Igiheburayo, hare ni umusozi, Megido ni ahantu, ni mu kibaya cy'Imegido. Aho niho Yosiya yaguye. Ibyo bibabaza Ezekiel cyane, kandi Ezekiel yagiriwe neza n'Imana uguhishurirwa amagambo akomeye yo guhemburwa, ari nayo nababwiye tugiye kuganira impemburo kugarukwaho n'Imana, kugira ngo twongere kandi twivemo imbaraga ko Imana itadutaye, itanadutereranye, kandi itanaduhanye. Ntabwo niko yabwiye Yesu uramubwira ngo sinzaguhana, sinzagusiga, sinzagutererana. Imana dusenga twataramiye mu by'ukuri iracyari kumwe natwe, kandi iracyakora ibikomeye kuruta ibiturebesha amaso yacu. Amen. Amen. Nibitubamo tujya tubwiriza tugasenga, n'aya magambo yose y'Imana naza kuyagarukaho mu gitondo twabwirijwe na Pasiteri Mahombe, kuko yavuze ngo tugomba igihe kiraje kandi kirasohoye abasenga Data bagomba kumusengera mu kuri no mu mwuka. Ndaza kubigarukaho aya magambo. Ezekiel Imana yamufashije, ariko kandi yakoranye n'abandi bahanuzi batandukanye. Bibiliya ivuga ko mu buhanuzi bwiwe yabanaga ndetse na Sefaniya. Umuhanuzi Sefaniya wahanuriraga mu majyepfo, cyo kimwe na Ezekiel nawe wahanuriye gito mu majyepfo, ariko akajya kujyanwa mu bunyage. Zefaniya Imana yari yamuhishuriye ko izagaruka kuri Isirayeli, imuhishurira ko izagaruka ku bwoko bwayo, iramubwira ngo ongera kandi uhanurire ubu bwoko bwa Isirayeli, ubabwire ngo nzateranyiriza hamwe abantu bakumburaga amateraniro yera, bagakumbura ubutayu, bagakumbura ya misozi ya yindi yose mujye muvuga, bagakumbura bya bihe byiza byo mu rusengero, bagakumbura kwa kujya kwakira abashyitsi. Abantu bakumburaga amateraniro yera, nzongera kandi n'abagarurizi mbateranyiriza hamwe. Amen. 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 Ngo abantu bahoraga bavunwa n'ibibakoza isoni, ni ukuvuga ngo bari bageze Babiloni bafite isoni z'ubunyage, bafite isoni zo gukurwaho, bafite isoni ibintu birimo bikorwa i Babiloni, bafite isoni by'abana babo n'abakobwa babo, bafite isoni urubyaro rwabo babyaye kandi bagatarama bakarusengera, bafite n'isoni ubwabo n'uburyo bari mu buretwa bukomeye, bafite isoni uburyo batagihimbaza Imana nk'uko bamwe bayihimbaza. Hanyuma Imana isanga umuhanuzi Zefaniya, iramubwira ngo genda ubabwire muri ayo materaniro no mu gitaramo no muri linki, ubabwire ngo nzateranyiriza hamwe, nzongera kandi guteranyiriza hamwe. Haleluya. Amen. Abantu bakumburaga guterana kwera, bagahora bavunwa n'ibintu bibakoza isoni. Ezekiel yabanye kandi na Abakuki. Uyu muhanuzi Abakuki babanye
nawe imana yamuhishuriye ibintu bikomeye imubwira uburyo izagaruka ku bwoko bwayo nimo navuga Isirayeli ariko naza kugaruka mu by'ukuri naza kwigarukaho cyangwa se twigarukeho uyu munsi natwe twebwe bandi tubivane muri Isirayeli mbabwira uburyo imana izagaruka kuri iriya misozi duhora dusengera iteka ryose amen hanyuma abakuki nawe abakuki yababajwe n'ibyaha byakozwe bya Isirayeli hanyuma afata umwanya ajya kuregera imana yereka imana ibyo urubyiruko rurimo rukora ababazwa n'ibihe birimo bizenguruka mu isi ababazwa n'impinduka z'ibihe ababazwa n'ibintu bibi byaje bitigeze bitekerezwa ko byabaho abiregera imana izana abakarudaya iza gukubitisha ubwoko bwayo ibahana irabakubitira abahana abakuka arababara ababazwa n'uko abanyabyaha baje guhana abakiranutsi abantu bibwira ko ari ubwoko bw'imana none imana yarekuye abakarudaya irekura ba biroze bishamuke irabarekura ngo baze bakubite ubwoko bw'imana abakuki arebye icyo kintu cyongeye kandi gukorwa bibiri navuga ngo arababara cyane ababazwa n'uko nguko icyo gikorwa cyabaye imana iramubwira ngo abakuki ni wowe wabimbwiye noneho wowe mboneza inzira yo gusenga yo gutarama no guhimbaza imana muri ubu buryo imana yaduhaye hanyuma abakuka arasenga bibiri navuga ngo aza guhanura imana iramubwira abakuki bwiwe arihanurira aravuga ngo azahagarara ku munara amen cyane ahantu hirengeye ndindire ndangaguze amen n'ubwo hariho ibintu bitatu yego ni uguhagarara ku munara icya kabiri ni ukurindira wihanganye icyo imana yavuze kuko izagisoza amen amen icya gatatu ni urandaguze arebe hirya no hino icyakora ngo yumve imana icyo imubwira haleluya ubwo navuga ngo abakuki muhagaze kuri uwo munara imana iza kumubwira ikintu gikomeye imubwira amagambo abiri aremereye cyane yamufashije mu mutima iramubwira ngo dore umutima wa Nebukadinezari hariya hakurya dore umutima w'uriya mugome uri hariya hakurya dore umutima wa Nebukadinezari wishyize hejuru warazamutse cyane ariko uko wishyize hejuru njyewe n'imana nzawucisha bugufi ucyandikira abakuki ko nzagaruka ku bwoko bwanjye kandi abishyize hejuru bose babakandagira nzabacisha bugufi amen arongera aramubwira ngo ongera wandike fata urupapuro n'ikaramu wandike aramubwira ngo umukiranutsi wanjye haleluya umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera amen mwene haki atayishi kwa imani amen aramubwira ngo hari imibereho mbapfunyikiye mu gipfunsi cyitwa kwizera utizera afite imibereho ntutinye ibikomeye n'ibikwasamiye ntutinye ibiguhagurukiye ntutinye imbaraga zanjye butabinezaho umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera amen hanyuma abakuki ngo arategereza ari kuri uwo munara abwiwe ayo magambo ariko nanone ngo acika indege abona ibihe bikomeje kuba birebire gutabarwa nako kutabanguka ngo ukuze hanyuma imana iza kumwishurira ko agomba gukomeza kwizera kwiwe uko kwizera nubwo ibihe byose byahinduka bikaba bibi uko kwizera kuzamuhesha intsinzi niko kuvuga ngo nawe umutima utatoha izabungu ntizere bagahingira ubusa imyerayo nta kabuza ko nishima n'uwiteka nkanezererwa imana agakiza kanjye ubwo yari avuze ngo umutima utakwera izabibona zo ntizere n'abahinga bagahingira ubusa nuko ibyo bavanagamo nk'umusaruro abisirayeli barahingaga bagahinga bagasarura
ukababera ubusa impfabusa kuberako umwami yarabategekaga ngo ibyo byose mwabonye ni mubizane Babiloni bakabizana bakajyuze koza Babiloni mu Bakarudaya hanyuma bakongera kandi bagasubirayo bagasubirayo bashonje kuko ibyo bakoze nta musaruro byatangaga ntizana babeshaga ahubwo bakaruha bakaruhira ubusa bagahingira ubusa imyelayo Imana iramubwira ngo wowe komera nta kabuza ko nishima n'Uwiteka ntanezerwa Imana agakiza kanjye nubwo nta musaruro uyu munsi ugaragara urimo uwo dutanga ariko hari Imana ihembe ry'agakiza umunsi umwe rizeguka haleluya haleluya hari umunsi umwe hari umunsi nubwo ntacyo tubona kigaragara uyu munsi nubwo ntacyo ubona ufite uyu munsi nubwo hari ibyo utekereza ugambirira ariko wananiwe kubigeraho hari ubushobozi bukeya nubwo ibihe bitakwemerera ko bigusingiriza ariya masezerano ngo uyarebeshe uyicarimo nta kabuza gukomeza kwishima n'Uwiteka Imana y'agakiza kawe agakiza karacyahari kandi ugafite n'Imana yawe amen amen Ezekiyeli yabanye n'abo bantu bahanuzi naza kugaruka ku bihe rero byiza byo guhembuka utabibanzirije kugira ngo ibihe byiza bize kugaruka kuri Isirayeli Imana ikoresheje umuhanuzi Ezekiyeli Bibiliya iravuga ngo Ezekiyeli Imana imuhishurira hariya ku murongo ku gice cya 33 ku gice cya 33 n'igice cya 40 kugeza ku gice cya 47 Imana imuhishurira bitandukanye ibintu byinshi nk'ibimenyetso igiye gukoresha kugira ngo yongere kandi yigaragaze ko igarutse ku bwoko bwayo amen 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 icya mbere iramuterura ngo imuvutemura Ezekiyeli aterurwa mu mwuka ngo ajya mu kibaya ageze mu kibaya abona amagufwa yumye kandi aya magufwa yumye ngo Imana imwereka umuyaga ko winjira muri ya magufwa amagufwa yari atatanye kandi yari atatanye atanateranye atari hamwe aho yari atatanye yose ari amagufwa yumye igufwa ryabaga riri muri Kongo ryari ryumye ryabaga ryari mu bihugu byo muri Afurika byose ryabaga riri ryumye amagufwa yabaga ari mu Buraya nayo yabaga yumye n'amagufwa yari yose yabaga yumye atatanye ahantu hatandukanye ariko Imana ngo ije guhembura yohereza imbaraga z'umuyaga ari wo mwuka wera haleluya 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 wahuza ya magufwa yose ya magufwa yose arayahuza umuyaga urayazana urayazana igufwa ngo rikajya rimenya rigenzi ryaryo rikaza rikicomeka kuri indi gufwa rigenzi ryaryo irindi rikicomeka kuri indi mu yandi magambo rimenya umwanya waryo ntiyongera kandi kuvanga ntiyongera kandi kuba uruvange ntiyongera kandi kuba no kuvangirwa ahubwo igufwa rijya mu mwanya waryo kandi rikora inshingano yaryo amen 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 imbere biza birashagaruka kandi babwirwa ko umwuka wera w'Imana arahari kandi igufwa rizasubira kuri indi gufwa haleluya urutugu ruzasubira ku rutugu n'ukuguru kuzasubira ku kundi kuguru ikintu cyose kijyanye mu mwanya wacu Imana iracyafite imbaraga zo kugarura ikintu cyose kigasubira mu mwanya wacu amen nibitureba nibiduca intege nibi byose birimo bikorwa nibiduca intege haracyari ibyiringiro haleluya amen ikintu cyose igufwa ryose rizasubira mu mwanya waryo kandi ikizabikora si imbaraga zacu ni imbaraga z'imana zinyuze muri pentekoste mu mwuka wayo amen imana ishimwe haleluya Ezekiyeli imana imwereka icyo ni ikintu cya mbere yamweretse ariko mwumve turaza kuganira hejuru y'imigezi y'amazi amen ku gice cya 33 Imana yereka Ezekiyeli mu by'ukuri iramubwira ngo wowe ngiye kukugira umurinzi uhagarare ku munara uhagarare ku nshingano wawe
nikongere kandi dutekereza uburyo twakwambara imyambaro yose myiza, twambara imirimo yacu myiza. Bibiliya ivuga ngo twambaye umwambaro wera, ariyo mirimo myiza abera gukiranuka. Umurinzi kandi agira n'inkota, agira indwara niziriya mpano. Mu Efeso aravuga ngo ibisigaye bene data mwambara indwara zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera mudatsindwa n'uburiganya bwa Satani, kugira ngo ibihe byiza byongere kandi bitugarukeho. Twambara imyenda, tukambara tukagira imirimo myiza, ariko kandi tukambara na ziriya ndwara zose, ziriya zose muzi, agakiza, ingofero, ukuri tuba dukenyeye, inkweto, ubutumwa bwiza bw'amahoro, ya masengesho, gusengesha umwuka iteka. Izo ni indwara zose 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 tuzishakishe. Ibihe byiza nk'ibi biraje, ariko birabanzirizwa no kwambara. Yewe murinzi, ongera wambare. Amen. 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 Umurinzi yongere yambare. Nitukongera kwambara, ibihe byiza bizazanwa n'uko twambaye. Ezekiyeli Imana iramubwira ngo nkugize umurinzi, ugende uhagarare hejuru y'inkike, urangurure, uvuge, ubwire abantu, ubabwire akaga kari mu bantu. Dutinyuke tubwire ubushizi bw'amanga bwo kuvuga ikibi n'ububi bwacu. Dutinyuke tubwire bene wacu, tubabwire neza ko ibihe birimo bibahindura. Abantu bibagiwe ubutumwa bwiza. Reka mvuge kandi dutinyuke tubwire bene wacu ko tubwire abashumba, tubabwire ngo kongera kandi gusezeranya ubukwe bwasezeranye. Ibyo ngibyo ni amakosa. Ngo ubwire Abisirayeli akaga kabariho, ubabwire akaga kagiye kuza, kandi nutabivuga ingoto izabariga, nawe ntizagusiga. Amen. Murinzi aratinyuka akavuga kaga, akarangurura. Kandi turimo turatinyuka tukabivuga hano, turatinyuka kandi tukanabisengera, turatinyuka kandi tukegera n'ababikorewe mafuti, hanyuma tugatinyuka nk'abarinzi. Ubu turi abarinzi. Imana yaduhurije hano kubera ko hari icyo yatubonyeho tugomba guhagarara nk'abarinzi. Amen. Amen. Ibihe byo guhemuka ngibi biraje, ariko birabanzirizwa n'abarinzi bahagarara neza kukiki. Amen. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo Ezekiyeli Imana iramubwira ngo hari ikindi kintu ngiye gukuraho kugira ngo ibihe byiza bigaruke. Ngiye gukuraho abungeri babi batakoze iby'ubushake bwanjye, batakoze ubushake bw'Imana. Ngiye gukuraho, njyewe ndaje ubwanjye, ngiye gukuraho abungeri babi. Hari ibyo bakoze, ibintu bitandejeje. Icya mbere, abo bungeri ubwabo barimenya, ntibamenye umukumbi, ntibamenye intama, barimenya. Barimenya ubwabo, bakihahira ubwabo, bakuzuza igifu cyabo ubwabo. Abo bungeri bafashe umukumbi, bagafata amatorero, bakaregira bizinesi, akaba ubucuruzi. Abo ngabo mu bihe byiza ngiye kugarurira ubwoko bwanjye bwa Isirayeli n'itorero, bo nzabanza mbavaneho. Icya kabiri, hari icyo batakoze kandi bari bakwiriye kugikora. Izatsitsindage ntimwazitsindagije. Hari intama zatsitsindage, ariko ntizigaze zitsindagizwa kubera ko ntimwazihaye umwanya, ntimwaziboneye umwanya. Mwaharaniraga gusa kwimenya, kandi ngo mukaba inshuti n'izibyibushe. Ariko zitsitsindage ntibazimenye. Amen. Izarwaye ntimuri akazivura. Kuko hari izarwaye zirarwara, zigira uburwayi buragenda burazica, zirwara mu bugingo, ariko ntizabonerwa umwanya ngo zivurwe. Izavunitse, hariho n'izindi zavunitse. Icyazivunwa zisigaye zivunwa n'ibihe, zivunwa n'ibibazo runaka.
izo nazo ntimurakazigarura ntimwazunze izavunitse ntimwazunze kubera ko mutamenye gukora inshingano yo kunga izavunitse yemwe bungeri babi ngiye kubakuraho izatatanijwe hariho n'izindi zatatanijwe ntimwazigaruye izo nazo izo zatatanye zigenda ziherera hirya no hino kuko mutazigaruye kandi ari inshingano zanjye namwe ngiye murabungeri babi izazimiye hari izazimiye ntimwazishatse izo nazo zarazimiye zirarorongotana ziragenda ariko nimwafata initiative yo kugenda mushaka izo ntamba zazimiye bibiri bavuga ngo mwazitegekesheje igitugu ngo zirarorongotana hirya mu misozi hirya no hino ntimwazisatse ndetse ngo habe no kubaririza ahantu zaba ziherereye gusa ngo nta bunga rimwe mwitaye ku ntama zizibushye ibifi binini aba ari zo mugire inshuti kubera izo mpamvu ibihe byiza byo guhembuka bigiye kugaruka mu gihugu nzaba namaze gusezerera abungeri babi bibiri iravuga ngo Ezekiyeli imwereka umwungeri mwiza ugiye kuza kandi umwungeri mwiza ni we Yesu Kristo ni Yesu yaravuze ngo ninjye mwungeri amen uwo mwungeri mwiza aravuga ngo njyewe ni umwungeri mwiza nzazikura mu mahanga hose ngiye kugarura ibihe byiza nitaye ku ntama zanjye zitarure zivane mu mahanga hirya no hino zatataniye wanasifiwe amen amen ubwo ni isezerano rikomeye ryo kugarukaho n'imana kuri iriya misozi nuko izatatanye hirya mu mahanga imana izazigarura haleluya abo dusengera bene data twe gucika intege imana iracyabagarura mu rwuri rwayo iracyabagarura mu murimo wayo hariho isezerano rikomeye ko imana igitarura izazimiye zikarongotana mu mahanga yose nzaziteranyiriza hamwe itorero rya kristo imana iryitayeho iracyaribungabunga ni umushinga wayo nta muntu n'umwe wabasha kurigeza uko ashaka cyangwa ngo aritware uko ashaka ni umushinga w'imana iracyawubungabunga iryitayeho ni iryayo nzazizana zigeze mu gihugu cyacu bwite amen uyu murongo wafashije buriya abantu baba batari mu mwanya wabo ntibaba bari mu gihugu cyabo bwite hari igihugu cy'abanyamwuka bajya bicaramo icyo ni igihugu cyacu bwite kuva ipfa imana ivuga ngo iracyagarura batatanye n'abazimiye abagiye hirya no hino ntibatuze mu gihugu cyabo bwite cy'umwuka amen amen kandi ngo nzaziragire ubwanjye ziragira ngo ku misozi miremire ya isirayeli ziracyaba ku misozi miremire ndatazijyana zigeze ku misozi miremire ya isirayeli kandi nzazuhira n'imigezi y'amazi nzazishyira mu rwuri rwiza bibiliya yavuze ngo kandi ikiraro cyazo kizaba ngo mu mpinga y'imisozi haleluya aho zizaba zijagiye mu kiraro zaba ari mu mpinga y'imisozi imana izazisha mu mpinga y'imisozi mu bihe byiza by'amasengesho iyo tuvuga ibihe byiza byo kuba mu misozi tuba tubonamo ibintu byinshi ariko ibintu bibiri z'ingenzi nuko ni mu mbaraga muzasoma mu gitabo cy'abacamanza muzasanga Debora ari ibintu bine ari intambwe enye Debora yateye ahantu yari atuye ngo yabagire ama ni mu buhanuzi akaba i Beteli mu nzu y'imana bibiliya ikavuga kandi ngo akaba ngo ku misozi miremire ya Efurayimu aho ni mu masengesho ngo akaba munsi y'igiti cy'umukindo aho ni mu gukiranuka umukiranutsi azashyirwa hejuru amere nk'imyerezi i Lebanoni azashisha amere nk'imikindo ashyirwa hejuru nk'imyerezi i Lebanoni Debora yabaga ku misozi miremire yabaga mu bihe byiza byo gusenga yabaga muri puriye yari umucamanza ariko aba ku misozi miremire ya Efurayimu
umusumba Debora. Ari umusumba Debora ari kuri iyo misozi miremire yagarutse Imana imwuzuza ibihangano by'indirimbo. Kuko isasaye ukantu mwaca amaza Debora ngo araririmba ijuru rirareta ngo ritangira gutonyanga ibicu biratonyanga amazi. Amen. Niwo muntu waririmbye indirimbo aretesha ijuru. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Debora kubera ibihe byiza byamugarutseho indirimbo ze yaraziririmbaga ijuru rikareta rikareta rikamera kwa kundi inka yahaze ubwatsi ikireta ikikama. Amen. Amen. Kuko Imana ari mugarutseho. Amen. Iyo tuvuga kandi imisozi miremire tuba tuvuga Dawidi, tuba twibuka Dawidi yaravuze amaze guhura n'ibibazo bikomeye aravuga ngo ndubunda amaso yanjye ku misozi gutabarwa kwanjye kuva he, gutabarwa kwanjye kuva ku Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi. Ahangaha ni ijwi ry'ibyiringiro. Reka mbabwire ngo hari ijwi ry'ibyiringiro abantu bari mu masengesho n'ubu bafite ibanga, hari ijwi ry'ibyiringiro ririmo riganira nabo ko gutabarwa kwacu turi hafi. Amen. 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 Imana ishimwe. Ishimwe cyane. Bibiliya iravuga ngo Ezekiyeli Imana iramubwira ngo ziriya ntama zaziragira mu kiraro, zizaba mu kiraro cyazo kandi zaba mu mpinga y'imisozi. Niyo twari tuvuze ngo ubwanjye zaziruhura. Mu by'ukuri dufite ibihe byinshi bituruhije, turuhuzwa n'ibihe bitandukanye turimo. Abantu bose bararemerewe bararushye, ariko hariho promesi, hari isezerano ko Imana igarutse kandi izagaruka ku bwoko bwawe n'abayubaha n'abayisenga n'abayitaramira. Abarushye ku Imana izabaruhura. Amen. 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 Izazimiye nzazishaka, izirukanwe nzazigarura, izavunitse nzazunga, amen, izacitse intege nzazisindagiza. Amen. Izibyibushye n'izifite imbaraga nzazirimbura. Ziriya zingira zose zivuga ko zikomeye, ziriya ziringira zikiringira imbaraga zazo nzazikuraho zirimbure. Ariko izo ntama zose zo muri ubwo buryo, ari izarushye, ari izazimiye, ari izirukanwe, ari izavunitse, izazagarura, Bibiliya yavuze ngo Imana ibwira Ezekiyeli irambwira ngo zose nzaziragiza gukiranuka. Urumva habaye abungeri babibirukanwe, ariko habaye n'umwungeri mwiza Imana igiye gukoresha kandi kongera kugarura ibihugu byari bisanzwe no kutugarurira ibihe byiza bikagaruka ku itorero no mu gihugu no kuri iriya misozi y'imurege. Ezekiyeli Imana imwereka intama, iramubwira ngo ngiye guca imanza ku ntama, ku masekurume y'intama, ndetse muri amasekurume n'ay'ihene. Hagati aho amasekurume y'intama yari afitanye ikibazo n'amasekurume y'ihene. Amasekurume y'intama ni intama ziri mu rwuri, ariko ihene nizari ibumoso. Hariho urugamba ruri hagati y'abizera n'abatizera. Ngiye guca imanza ku masekurume y'intama yizera n'amasekurume y'ihene atizera. Nabyo muzabibona. Abarwana bose icyo bitwaza icyo ari cyo cyose, Imana igarutse ica imanza. Kandi Bibiliya iravuga ngo mwasotse namwe mwantama mwe, mwasotse amazi y'urubogobogo. Nigeze kubaha amazi y'urubogobogo, amazi meza. Murarenga ayo mazi, muragenda murayasuzugura ngo bituma mwangiza ayo mazi, kandi ayo mwasigaje murayatuba. Ngiye kubacira imanza kubera ko mutamenye agaciro k'amazi n'abahari, mutigeze mumenya agaciro k'imbaraga z'umwuka wera natanze ku itorero. Murawutobanga, murawutobanga mwikora ibyo mwishakiye. Namwe ntamangarutse kubacira imanza.
urubanza rw'intama zizibushe ni zonze imana igiye guca urubanza rw'intama za zindi zibyibushye na za zindi zagiye zironda zitinge zizitabwaho izinanutse mu yandi magambo intama zari zibyibushye ngo zagiye zibyiga zibyiga izindi ntama zinanutse ndimo navuga aya magambo mu buryo bw'ubwungeri ariko ari mu buryo bwo mu mwuka muzumve ko hari intama zagiye zibyigwa ariko zigarutseho ziriya ntama zigarutseho haleluya haleluya bari abantu batari bafite agaciro bagarutseho kugira ngo nubahishe izina ryanjye ryera zaba imana yazo kandi umugaragu wanjye Dawidi azazikenura ngo azibere umwunge Bwana zishiwe haleluya Imana ishime haleluya Imana iracyagaruka kuzatubera umwunge Dawidi yongere kandi agarura ibihe byiza itorero muhumure bene data duhora dusenga dufite imyitozo ariko uyu munsi Imana yambwiye amagambo akomeye ko igarutse ku bwoko bwayo kandi igarutse ku itorero ryayo igarutse no ku gihugu cyayo igarutse no kuri iriya misozi tumaze iminsi dusenge muzukuri sinzi uburyo aya magambo Imana yampaye ariko narimo ntegura amagambo yo mu gitabo cya Nehemiya tuzayaganira wenda mu kwezi kwa karindwi sinzi itariki bazamba bari baranteguje niba bikirimo ariko tuzaganira igitabo cya Nehemiya hari amagambo Imana yambwiye akomeye yongeye kandi kubaka kuri iriya misozi ngiye kubahanurira muzabirebesha amaso yawe amen amen bibiliya yavuze kandi ngo njye ubwanjye nzazibera umwunge amen kandi nzabaha umutima mushya ngaruka kuri Isirayeli nongere mbaha umutima mushya abantu bajya batangazwa mariko aba ni ba bantu koko nzabaha umutima mushya wo gukunda imana no gukiranuka no kwikorera naho umwazi wabahagurukiye uwo mwazi w'abashinjaguriye hagira usomera ariya mu gitabo cya Ezekiyeli 36 igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli nimwumve uko imana igiye kugenza abazi bahagurukiye ubwoko bw'imana umuntu waba ahageze ahasomere Chapitre 36 Ezekiyeli 36:36 umurongo wa mbere yego aravuga ngo nuko rero mwana w'umuntu yego uhanura imisozi ya Isirayeli uti yego mwana imisozi ya Isirayeli mwe yego nimwumve ijambo ry'Uwiteka haleluya uko ni kumwe mu Uwiteka avuga ngo yego kuko umwazi yabashinyaguriye ati kuko umwazi yabashinyaguriye ati awa ati za nsengero zanyu no kutununga za kera twarazihinduye nuko hanura uvuge uti yego uko ni kumwe mu Uwiteka avuga ngo yego baguhinduye amatungo bakumira bunguri baguturutse impande zose irurenge n'ahandi hose kugira ngo mube inzugu kugira mube inzungu z'abasigaye bo mu mahanga kandi mukaba igitero cy'abanyamahanga kandi mukaba igitorero cy'abanyamagambo mukavugwa nabi na rubanda ariko noneho mwa misozi ya Isirayeli mwe namwe nimwumve ijambo ry'Uwiteka uku niko umwami Uwiteka abwira imisozi n'udusozi n'imigezi n'ibibaya n'amatongo n'imidugudu yeretswe
yabaye iyo kunyagwa no gushinyagurirwa n'abasigaye bo mu mahanga abakikije tukomeze amen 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 pastor asa no akatise okay katire ko ashobora kugaruka pase baba nagarutse komeza narimo nsoma uriya murongo wa 36 igice cya 36 kandi wahakomye wagize neza aravuga ngo yewe mwana w'umuntu ngo nezekeri hanurira aba bene data bose turi kumwe hano iyi misozi ya Israheli uti mwa misozi imwe mwa bwoko bw'uwiteka mwe nimwumve ijambo ry'uwiteka uko ni ku mwami w'uwiteka avuga ngo kuko umwanzi yabashinyaguriye avuga ati awa ndavuga ko kandi awa yarabasengeye arangije arabashinyagurira akoresha ijambo ryababaje imana aravuga ngo wiya awa ujya wirinda niba hari ikintu cyo kwirinda ni ikintu cyo kwishimira ibyago bya mwene so ibyago bya mwene so ibyago by'uwundi nibwo yaba umwanzi wawe kwishimira ibyago by'umwanzi ngo wiya awa kuko yavuze iryo jambo yewe ryarambabaje n'imana mu ijuru kandi akavuga ngo insengero zabo za zindi zose zabaga kutununga ku misozi basengeragamo twarakundaguye twazivanyeho hanyuma akavuga ngo awa awa awiya twarazisenge twabikuyeho bibiliya yavuze wumve ku murongo wa 6 haravuga ngo nuko rero uhanure igihugu cya Israheli ubwire imisozi n'udusozi n'imigezi n'imibaya uti uko ni ko mwami w'iteka avuga ngo dore navuganye ifuwe ryanjye n'uburakari bwanjye kuko mwakojejwe isoni n'amahanga nicyo gituma umwami w'iteka avuga ati narirahiye nti ni ukuri amahanga abakikije nayo azakorwa n'isoni nk'uko imana itagikahirwamo umuntu ucuraguza abantu basenze imana ujya wirinda cyane ku bantu basenze imana nanjye imana iravuga ngo nanjye ayo mahanga abazengurutse nzayakuraho kandi nabo bazakorwa n'isoni ariko wowe Israheli zongera nkubake kugarukeho amen nano imana irongera kandi bwira Ezekiyeli niho kiri iramubwira ngo aya magufwa yumye birasohoka ugende yahanurira zongera beho igice cya 38 iramubwira ngo na les ennemis de fete hazabaho no gutsindwa kw'abanzi bawe Israheli ibya Gogi na Magogi bizakurwaho ntibizongera kwibukwa igice cya 39 niho ndakwibasiye yewe Gogi na Magogi nzagusubiza inyuma uzasubira inyuma kubera ko watunze urutoki ubwoko bwanjye amen bibiliya iravuga ngo imaze kumwereka ibyo byose Ezekiyeli ngo iramuterura mu mwuka imujyana kumwereka urusengero rushya ibihe byiza byongeye kugaruka no mu itorero reka mbabwire ko nimucika intege nimutinye hari ibihe by'ububyutse imana irimo itegurira itorero bigiye kuza bikomeye kandi byiza ni kuri 40:42 ngo agiye kubona ngo bone ubwiza butangaje bw'imana kandi bwongera kugaruka mu rusengero amen abona ubwiza bw'imana bugaruka mu rusengero
umwuka ngo aranterura anereka ubwiza bw'Uwiteka bwuzuye urusengero umwuka aranterura ngo anereka intebe y'ubwami yongeye kandi kuza mu miryango y'abizera amen reka mbabwira imbere bw'abacitse intege abantu bashobewe intebe y'ubwami ntiyigeze isenyuka iracyahari iracyagaruka mu miryango y'abizera Hallelujah, hallelujah. Abasenga Imana hari intebe y'ubwami ikigaruka. Amen. Abantu bubaha Imana haracyari intebe y'ubwami yongera kandi kuzagaruka. Ndetse ngo n'intebe y'ubwami izagaruka mu bworo bw'ikirenge cy'Imana ngo n'imiryango zongera kandi njyewe ibirenge byanjye bijyemo. Kandi ngo aho niho nzaba iteka ndetse ngo mbe hagati yabo. Amen. Sizongera kubajya kure nzaba hagati yabo imana ishimwe hariyo amasezerano akomeye ndimo mbwira abantu bizera imana kudacika intege ibihe biraje kandi birasohoye ubwo abasenga data bamusengera mu kuri no mu mwuka kandi imana izaba hagati yabo amen bwana asifiwe haleluya igice cya 44 Ezekiyeli abona minisiteri y'abatambyi yongeye kandi kugaruka le ministère du sacrificaté. Barongera kandi banyura mu marembo y'iburasirazuba, banyura mu marembo y'iburengerazuba, banyura mu irembo rya mufikadi, banyura mu irembo ry'intama, banyura mu irembo ry'isoko, banyura mu irembo ry'amazi, banyura mu irembo ry'imyanda, ayo ni amarembo tuzigayo mu gitabo cya Nehemiya n'ibisobanuro byayo, yongera kandi kubona abatambyi banyura muri ya marembo kandi banyuramo banezerewe. Imana ishimwe amen amen ni byiza bigaruka abatazi banyura mu marembo umurongo twasomye ari wo nsorezaho igice cya 44 Imana iramuterura imuvanye muri rwa rusengero ngo abone amazi amazi y'ubugingo atemba ava ku rusengero icya mbere y'amazi yari amazi y'ubugingo kandi ayo mazi yatembye atavuye ahandi hantu avuye mu rusengero ubyutse bugiye kuza kuri iriya misozi kandi bugiye kuza no mu miryango yizera imana ntabwo buzahanuka gusa ngo bugwe mvimvura buzagwa ku bantu n'ubundi bafite urusengero mu mitima yabo amazi yatembye atavuye ahandi yatembye ava mu rusengero amen haleluya ariko bibiri iravuga ngo agiye kuyabona ngo abona avuye mu muryango w'iburasirazuba umuryango w'iburasirazuba bavuga ni hariya mu gitabo cya Maraki aravuga ngo izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo kandi iryo zuba ryo gukiranuka nta wundi ni Yesu Kristo umwana w'Imana haleluya nyamara ry'ibonaniro ryagiraga umuryango umwe gusa wabaga iburasirazuba kandi uwo muryango wasobanurwaga Kristo yavuga ngo ni njyerembo yabonye amazi aturuka mu muryango w'iburasirazuba aturuka kuri Kristo ubwe we wenyine agana asura aza kuba hagati y'imiryango y'abasenga Imana mwe gucogora Imana ukuboko kwayo kwiza kuri mwebwe amen Ezekiyeli ngo Imana yamuzengurutsa kuri uwo muryango w'iburasirazuba abona amazi ngo atemba aratemba ngo agera mu bugomba mara ubwo ni mikono igihumbi ngo yateye intambwe igihumbi cyangwa mikono igihumbi ngo yipime muri ya mazi asangare agera mu bugomba mara ese ibi bisobanura iki cyari igihe cy'amategeko n'abatambyi ni igihe cya Mose n'igihe cy'abatambyi kuko ibihe byiza bizari bihishe mu mategeko bihishe kandi no mu mihango y'abatambyi ariko ikindi gihe kiraza cy'abacamanza n'igihe cy'aba Samweli amazi ni intambwe igihumbi amazi nayo yageraga mu mavi ikindi gihe kiraza amazi ni igihe cy'abahanuzi n'abami amazi agera mu rukenyerero igihe cya Yesu kiragera mikono igihumbi amazi ngo
Amen. Nigiye twumuzura umwuka wera w'Imana. Hallelujah. Iki gihe niso gihe turimo twebwe twavuye mu gihe cy'ubugomamari twavuye no mu gihe cyo mu mabi twavuye no mu gihe cyo mu rukenyerero ubu turi mu gihe cy'umugezi munini utabasha kwamba mbega privilege mbega amahirwe niso gihe Yesu yaje hagarara mu minsi mikuru y'ingano muri iriya minsi mikuru y'ingano ni iminsi umunani Yesu ahagarara ahirengeye aravuga ngo umuntu wese ufite inyota azahondi amena unizera imigezi y'amazi izatemba iva mu nda ye haleluya nkuko ibyanditswe byera bivuga amena ijambo yabivuze ku mwuka wera yaragaruye kandi ku bwoko bwayo no mu imbaraga zitangaje imana yarigaruye abanyamajyi yarigaruye abantu bayubaha haleluya imana ishime amena iyi minsi mikuru y'ingano ni iminsi umunani wenda ntabwo dufite umwanya kugira ngo tuvuge iriya minsi yose yabaga mu bice bitatu hari iminsi ngaruka cumeru lejuru hebdomadaire hakabaho n'iminsi ngaruka mwaka nayo yari iminsi icyenda iyo minsi nayo ifite ubusobanuro bwayo niho dusangamo iminsi mikuru y'ingano habagaho kandi n'iminsi exceptionnelle ariyo nk'iminsi mikuru ya yubire n'iminsi mikuru y'ibyumweru hariho ibintu byakorwaga muri iyo minsi mikuru ariko ndashaka kuvuga kuri uyu munsi w'ingano niho Yesu yaje iyi minsi mikuru y'ingano abisirayeli bayizihizaga yari iminsi umunani bazamukaga umusozi bagera mu irango ry'umusozi bakubaka ingando bagaca ingando bagashinga uduhema udushitingi ibintu bimeze nk'ibitunga ariko birimo za shitingi hanyuma bakajya bakubaka indi ngando nini imeze nk'uko ku rusengero hanyuma batangi bagafata ibibindi bakajya kuvoma amazi bakayavoma mu mbiri ijambo neza bakajya kuyavoma ku mugezi isirowamu bakaza bikoreye icyo kibindi cy'amazi batangi bose bakajya kuzamuka uriya musozi bari bafite seremoni yo gushimira imana ku imana yabahaye amazi mu butayu bakamwa ku imana yabarindiye mu bigeragezo ku imana yabarindiye mu bihugu bari batataniyemo hanyuma ibihugu bigasanga murimo ibibazo nk'aho mu Holande hari ibibazo nko muri Sweden hari ibibazo mu Rwanda hari ibibazo byaho aho abantu batataniye ari imyuka mibi abantu barumagaye ariko abandi basenga imana ibaha amazi mu butayu amen amen igihe kigeze bajya gushimira imana ko yabahaye amazi mu butayu bageze kugira guca amasezerano niyo minsi mikuru pita y'ingando bajyaga gushimira imana ko imana abarindiye mu butayu ntibapfa yewe tujya dushimira imana iturindiye muri ubu butayu amena ubutayu burakomeye kandi harimo ibihe bigoye ibihe birushya namwe murabizi ibyo murimo umuntu wese ahateraniye aziriheje aho ukunda ubigoye ni igihe cy'ubutayu ariko reba abantu turicaye abantu bangana gutya imiryango hafi 60 n'ingahe twicaye ariko kubera ko twebwe imana yatugiriye neza yadufukuriye rino riba bwanasifiwe haleluya bageze mu gihugu bageze mu masezerano imana ibagarutseho ngo bakubaka ingando ku misozi bakajya gushimira imana bakajya kwishimira ko imana yabahaye amazi mu butayu ko urutare rwadudubije amazi baranywa bashira inyota bwana sifiwe haleluya ku munsi wa munani nibwo Yesu yaserutse muri izo birori yihe ijambo atarihawe kandi hari hategerejwe ko umushyitsi mukuru ari ufata ijambo hari hategerejwe ko umutambyi mukuru ari ufata iryo jambo agasezerera abantu kandi abatambyi bahoraga ku munsi wa mbere bajyaga kuvoma amazi bakayazana bakayamenaho batoranije mu rusengero amazi agatemba abantu bakayipimamo akabagera mu bugomamari bakongera bagasubira bakajya kuvoma ayandi bakayamena aho bavomaga amazi ni ku mugezi ku kidendezi cy'isirowamu kandi mu buhanuzi bwa Isaya igice cya 12:3 haravuga ngo tuzavoma n'ibyishimo ku mariba y'agakiza Yesu nicyo gihe yaje Yesu ahageze kuri iriya minsi mikuru y'ingando aravuga ngo igihe kiraje kirasohoye
hundi. Itaka bin, unizere, ndamu hama irgo yo kumwa kumazi bugingo. Amena. Imigazi ya mazi, izatema nondo, iva mundaye. Na wama za gituru tari ya sirowamu vata anjivajaga kuyazana. Kumerako sirowamu irasoba anu kwa honu watumi. Kandu watumi na unu njewo watumi. Sirowamu isoba anu kwa watumi. Lero watumi ya wagezemu alihagati. Ya mazi waja kuzana mwini sirowamu yose andimu. Amena. Njewo njizera inigazi ya mazi za atembiva mundaye. Imuto nziza. Ibyo mwuka, ibyo mushaka, ibyo marinyota, nawe umugore w'umusamaria, nabandi nabandi mwese, imigezi y'amazi igiye gutemba. Haleluya. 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 Nzatemba mu nda zanyu. Nuko kwizanitse bera bivuka. Ibyo ngo yabivuze yerekeje ku mwuka wera. Bibiliya ivuga ngo akimara kuvuga iryo jambo ngo abatambyi bariburanya mu mutima baravuga batari ko kubera kuriya mugabo yihaye ijambo kandi nta muntu urimuhaye ari umwana muto kwa Yosefu twatekerezaga ko uriya muntu uriya ninde uriya ninde abantu ngo baramupfa natangaye ndimo soma ijambo ry'Imana abantu ngo baramupfa ngo bamaze kumupfa barazura baravuga batako kugira ngo dukomeze kujya impaka z'uriya mugabo ni mumufate mu mwice ariko Yesu ngo asomeye mu mitima yabo ngo aragenda abavamo bamutuma abasirikare abafarisayo n'abatambyi ngo bajye inama batuma abasirikare bajye kumuzana nimiravuga ngo abasirikare bagiye kumuzana ngo Yesu ababwira ijambo yababwiye imvugo yo mu ijuru niba umva babwira bavandimwe haracyari imvugo yo mu ijuru ikivuga mu miryango yacu ikivuga mu bantu base amen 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 ndo abasirikare baragaruka baravuga bantu baravuga bati yebe bati kuva twabaho nta muntu uravuga nkawe nasoza amabwira ngo ibintu bizo kugaruka n'Imana birahari kandi imvugo y'ijuru iracavuga mu miryango yacu no mu bana bacu imvugo y'Imana iracavuga mu itorero ryacu abantu barimo barikora uko bashaka bagakora ibyo bishaki ari ijwi ry'Imana rikivuga rikomeye kandi nta muntu uzarivuguruza Bibiliya yavuze ngo Ezekiyeli Imana imaze kumwereka ariya mazi atembye ageze umabaye umugezi munini utabasha kwambuka hari ibintu bitandatu byahise bigaragara ibihe byiza bigarutse ibihe bitandatu byagaragaye mu iteraniro rya Bisirayeli icya mbere Bibiliya yavuze ngo aya mazi ngo nagenda akagera mu nyanja ngo ikizima cyose ikintu cyose kirimo kizakira amen reka mbabwire ko dufite isezerano ko aba bose mubona barimo bikora ibi ngibi haracyari imbaraga zibagarura amen inyanja y'isi itwaye abantu hari imbaraga z'ubyutse zizaturuka mu banyamasengesho zizabagarura amen haleluya icya kabiri ngo aya mazi azatemba agere muri Araba amen azagenda agere no mu Araba agere muri Araba muzasoma mu bihugu bitandukanye by'Abarabu ubutumwa bwiza buracagera ni mwebwe Imana yajyanye natwe twese turi aha ngo tuvugeze aho haracyari imbaraga z'umwuka zizabakoresha nimo ndabaharurira zizabageza no mu Araba amen icya gatatu ngo amafi azaba menshi cyane ubwo murimo mureba insengero zirimo ziravamo abantu ejo bundi naganiraga nawe nabure arambwira ngo muri Suwede insengero za zindi dutekereza za Stockholm n'ahandi zagiye ziba amabotike zabaye niki ikintu kiza kumenyesha ngo
baramuzana
ngo tujye gusoza mu nda yiwe biravuga cyane ngo tujye gusoza turimo dusenga none atangira gutera imigeri mu kanwa atangira kuvamo amaraso mu kanya ararutse yanda yagira amabwiriza irahogokwa irahogokwa tumusigaho ngaho baragenda ngo habe saa kumi n'imwe umwe muyobozi mucungagereza ushinzwe sosiyali arampamagara arambwira ngo wa muntu yongeye kuruka araruka araruka wa muntu yarakize n'ubu ni muzima aritereje urashima imana ategereje gusanga igihe aracyari imbaraga z'abantu basenga imana tuzarambika ibiganza ku barwayi bazakira mwe gucika intege dusenge hari ibihe byiza bigiye kugaruka itorero n'abarwayi tubarambike ibiganza bwana sifiwe haleluya haleluya bibiliya yavuze kandi ngo amatunda ibyo biti bizagira amatunda imbuto zo kuribwa ni imirimo yacu imana iracyadufumbatisha ubushobozi hanyuma dutungishe benshi imbuto zacu zitungishe benshi bavandimwe imana ibahe umugisha amena kandi imana ibagirire neza ngira ngo mbabwire ngo amadeklarasiyo menshi arimo akorwa n'abafarisayo agakorwa n'abo banyedini abashefu religiye n'abafarisayo bavuga ngo nimujye kumufata nimucecekeshe ibi bintu nta gaciro bifite nimubivaneho haracyari imbaraga zigarukira bera ubwo ijwi ry'ijuru rizavuga abantu batangare bavuge ngo bene uyu muntu ntaho turigara twumva umuntu uvuga nkabo imana ibahe umugisha mwakire ubuhanuzi bivuga ko hari ibihe byiza bigiye kugarurirwa abasenga imana imana ibahe umugisha kandi twese tugire neza dutegereze izo bihe twihangane dusenga imana tuva ku misozi miremire imana irahari kandi yiteguye kudukoresha ubutware imana iduhe umugisha mu izina rya yesu kirisito amen.